Guhaye ikaze cyane mu gikoni iwanjye kwa Natasha, nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye. Uyu munsi rero ndagira ngo mbatekere cyangwa sembereke uburyo ntegura umureti uryoshye cyane. Umureti navuga yuko utegurwa n'ibintu byinshi cyane nk'uko muri kubibona. Right, so murabibona yuko dufite poivro y'umutuku, ndetse tukagira poivro y'umuhondo, tukagira poivro y'icyatsi, aha tukagira igitunguru, tukagira seleri imwe twakasemo uduce duce, aha ngaha twa dufite urunyanya rumwe narwo nakasekasemo, nkaba nakase na twa dutunguru dutoya, sinzi niba tw'icyatsi, so akatunguru kamwe k'icyatsi karekare ndagakunda cyane, nkunda uburyo ka gahumuza ibiryo neza. Mu birungo rero turaza kwifashisha uyu munsi, tukaba dufite amavuta ya olive oil, tukagira ikirungo cya badia complete icyo gikurikiranye n'amavuta, tukagira curry powder, tukagira black pepper, ndetse nkaba ndaza gukoresha iyi garlic, ni high ariko iyanjye nayiguze iri mu cupa. Wakoresha ya garlic isanzwe cyangwa se high isanzwe. Ibi video yose kuko hari n'ibindi ndaza kugenda nongeramo step y'ibi ngibi nirangira. Itunguru twarangije gukata twitegura hakiri kare, itunguru tureke bise nkaho bifasheho irangi gatoya. Izi mboga zacu ntabwo dushaka ko zishya cyane. Mu gihe rero ibitunguru bisa nkaho kiri gushyaho buhoro, turashyiramo za seleri zacu. Ya ni imboga nyinshi byo murabibona. Ndahita nongeramo ya tomati ivanzemo na kagatunguru gatoya k'icyatsi, so ndahita mbishyiramo. Ngiye kongeramo ya garlic nibura nkeya. Irahagije, sinkunda nyinshi cyane. Nkunda uburyo ihumuza izi mboga neza. So ushyizemo kahayi uzabyumva ko bizaba biri guhumura neza kandi bikaryoshya umureti wawe. Kuvanga bya birungo nababwiye, ikirungo cya badia ndetse na curry powder ndetse na black pepper, then mbisukemo. Wakoresha ikirungo icyo ari cyo cyose wishimiye, wumva yuko kikuryohera akenshi, then nkabishyiramo byose, curry na badia ndetse n'urusenda. Ubundi ndaje mbivange. Guhumura neza cyane hano we. Birahumura neza, birimo birahumura neza cyane. Umuriro mukeya kugira utaza gushiririza ibirungo byawe, kuko ntabwo dushaka kurya ibintu bishiririye. So ndaje mbikarangeho iminota nk'umunota n'igice, ubundi mbereke ibindi ndahita nkora. Iba video yose irangire kugira ngo urebe uburyo iri funguro nditegura kandi riba riryoshye cyane. Nizere yuko nawe umunsi uzabiteka uzaza kumbwira kuri channel uburyo byagenze. Alright, so reka tubitegerezeho gatoya ibi birungo byacu byivange, then mbereke yindi step. Imboga zacu rero zirahiye, icyo ngiye gukurikizaho ngiye gufata izi mboga nzishyire mu kibakuri cyabigenewe, cyo ndaza gushyira mu furu, ubundi mbereke uko biraza kuba bimeze.
Muri cya kibakure cyacu rero tugiye gushyiramo za mboga tumaze gukaranga. Turagerageza tuzisanze hose kugira ngo zihakwirwe. Imboga murabona ko zisa neza cyane. Ngiye gutegura amagi. Amagi nimara kuyategura nyashyire hejuru y'izi mboga. Aha rero turaza kwifashisha amagi atanu kubera yuko twateguye imboga zisa nk'aho ari nyinshi. Izi nakase nakaranze hakiri kare niyo ngiye gushyira hejuru. Indizi imwe irahagije cyangwa se babyita gute sinzi amazina yabyo yandi, ariko nzi uko bayita indizi, buri muntu wese arayizi. So indizi ihiye apana itari yashya neza irabiryoshya cyane. So ni ugushaka imwe ukayikaranga ukayitegura hakiri kare kugira ngo uze gukora uyu mureti byihuse. So nkuko bimeze, reka turebe uburyo biraza gushya. Ndumva iyi niyo step ya nyuma. So ifuru rero yashyushye, ngiye guhita mbishyiramo kano kanya. Tubishyize mu ifuru nibura turashyiramo iminota 20. So iminota 20 nirangira ndabereka uko bimeze. Nguyu mureti wacu rero murabona yuko uryoshye cyane, urahiye, murabibona yuko usa neza. Ngiye kubereka rero uburyo nkura uyu mureti muri iyi sahani. Biba byoroshye cyane kubera ya mavuta twakoresheje dutegura imboga. Akenshi biba byoroshye. So icyo nkora cya mbere, mfata ikimamiyo nkacisha iruhande kugira ngo ibiri hasi bitaza ku bize kweguka neza. So ucisha iruhande hose, ubundi ukagenda usa nkaho ukuramo imboga zafashe iruhande n'indani. So igisigaye rero nuko dufata isahani wabiteguriyeho, ubundi ugashyira umureti wawe like this. Yes. Alright, so nishimiye uburyo uvuyemo neza. Murabibona yuko urakeye cyane uri kuwutegura, murabibona uko bisa neza. Nizere yuko muzategura umureti nk'uyu nguyu muri wikendi mukawuteka. Imana ibarinde cyane aho muri hose. Bye bye.